impamvu ukenye si ibyo wishyizemo byo kujya gusenga, ngo uri mu makorari, ngo uri mu biki. Wabivuye mukicara, ntabwo n'ubundi wabasha kugira icyo ugeraho. Ukawenda urukumva izo nama ziza, ariko vuga uti niba ushaka ubwo bukene wongera uko bushaka. Haleluya. Nitwa Ntamugabo umwe Etienne, nkaba ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu n'abana 7, nkaba ndirimba muri korale Witsemba, by'umwihariko nkaba n'umuyobozi w'iyo korali. Nkaba nifuza ko tuganira ijambo ry'Imana, Imana ishyize ku mutima wanjye. Nkaba ngira ngo mbere yuko turiganiraho dusenga Imana. Uwiteka, Imana ishobora byose, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana ikinga ntihagire ukingura, kandi wakingwa ntihagire ukinga. Mu izina rya Yesu ndagushimiye. Ngushimiye ko unyemereye guhagarara imbere y'iri teraniro mvuga ibyawe. Nyagasani, ndagushimiye ko ari ubushake bwawe ubikoze. Ngewe umwana w'umuntu hari mbifitemo, ahubwo ni wowe ubiteguye. Ngaho bana nanjye rero umwanya wose mara ube mu ruhande rwanjye, kandi Nyagasani ubwenge bwanjye ubure ari ugaragara. Ndagushimiye ko rero ubana natwe muri umwanya wose. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo twihuse tuganire amagambo y'Imana aboneka mu gitabo cya Yobu. Turasoma igice cya 13, dusome umurongo wa 13 n'ubundi, hanyuma twumve icyo Imana idushakaho. Reka dusome. Nimuceceke mundeke mvuge, bingira uko bishaka. Ni iki gituma nirya nkimara ngahara amagara yanjye? Naho yanyica napfa nyiringira. Nubwo bimeze bityo, inzira zanjye nzazikomereza imbere yayo. Ibyo nabyo bizambera agakiza, kuko ari nta muntu uhakana Imana uzagera imbere yayo. Imana idufashe cyane. Aya magambo niyo numvise Imana ishyize ku mutima wanjye kugira ngo tuyaganireho. Ni amagambo yavuzwe na Yobu, nk'uko tuyasomye n'ubundi mu gitabo cya Yobu. Aya magambo Yobu yavuze ayabwira bamwe mu nshuti ze zari zamusuye. Nk'uko tubibona, Yobu yagize ibibazo bikomeye, kandi abigira ari Imana ibikoze igira ngo yerekane ko Yobu yamaramaje. Kuko Yobu tubona ko mu gihe yari ariho ari hariya mu gihugu cya Usi, yaraguwe neza, afite ibintu byose, afite ubutunzi, afite abana. Ariko Satani aza kwibwira ko hari impamvu Yobu yaba yubaha Imana akiranuka, ari impamvu z'ibyo atunze. Niho rero yaje kumusaba, Imana iramutanga. Yobu ibye byose biragenda. Bimaze kugenda, tubona ko inshuti ze yari afite 3 zahagurukirwa no kumusura, zijya kureba imubayeho. Tubona ko mu minsi ya mbere zabanje kwifatanya nawe, ndetse bigaragara ko mu by'ukuri ziciye bugufi, zambara ibigunira, mbese zica bugufi zifatanyije nawe. Bibwira ko ari yenda umubabaro uzagira igihe yenda ukarangira, ariko ngo iminsi 7 iratambuka bari kumwe, mu by'ukuri abona nta kintu kigabanyutse. Batangiye kumubwira amagambo akomeye, bamwereka ko ibimubayeho haba hari ukuntu yateshutse, ndetse batangira kumugira inama z'uko yagira ikindi kintu yakora kugira ngo yenda ruhuke imibabaro yari arimo. Hari abagiye bamugira inama zo kureka Imana, zo kuyihakana, ariko Yobu avuga amagambo akomeye cyane,
ariyo nagize ngo tuganireho amagambo arimo ibyiringiro bikomeye. Aravuga ati nimuceceke mundeke mvuge, nibishaka bingira uko bishaka. Ibi yavugaga byari ibibazo mu by'ukuri, byari bimugoye, harimo ubukene, harimo uburwayi, byari ibibazo by'uruhurirane, nk'umuntu we wagize amakuba atandukanye agasigara wenyine, dore ko n'umugore we biritubwira ko nawe yahise yigendera aramusiga, amaze kumuha inama abonye atazitayeho nawe aramusiga arigendera. Iyo basigara aho ngaho ndetse n'inshuti ze zimuvaho zimaze kubona ko n'ubundi mu by'ukuri umubabaro we ufashe igihe kirekire barigendera. Mu kumusura rero bazaga bamugira inama z'uko ibyo arimo yabivamo, ariko Yobu aravuga ati nimuceceke mundeke nanjye mvuge, nibishaka bingira uko bishaka. Ati niki gituma nijya nkimara ngahara amagara yanjye, ati naho yanyica napfa nyiringira. Bwoko bw'Imana, ndagira ngo aya magambo tuyatekereze. Uriya Yobu yabayeho kandi mu by'ukuri ni umuntu uko natwe turi, bivuze ko ibi byamubayeho birashobora ko ushobora guha n'amakuba nawe atandukanye ku kigero cyawe, kuko Imana ijya igerageza umuntu ikurikije ikigero ariho. Ariko hari igihe haza amajwi yenda guca intege, ariko ndagira ngo utekereze, ese ufite guhagarara nawe ushikamye nka Yobu uvuga uti naho yanyica napfa nyiringira? Aya magambo iyo nyasomye hari icyo ntekereza. Uriya Yobu yari yaramamaje ku buryo yavuze ati nibishaka bingira uko bishaka, naho yanyica napfa nyiringira. Ati kuko nzi ko nta muntu uhakana Imana uzagira imbere yayo. Bwoko bw'Imana, tujya tubona abantu bamwe bagira mu bibazo bikomeye bagatangira bakagamburura bakihakana Imana, bamwe bakajya mu bapfumu, abandi bakajya mu bintu bitandukanye, ariko ni ingorane kuko abantu bameze batyo ntabwo bazagira imbere y'Imana. Ariko Yobu akomeza guhamya, akomeza kwiringira, akomeza kwizera, aravuga ati naho yanyica, nubwo mubona mu by'ukuri meze gutya, mubona rwose nta kuntu meze, atariko njyewe nuko nzi ko naho yanyica n'ubundi ntabasha kuyihakana Imana idufashe cyane. Yobu yavuze amagambo menshi arimo guhamya, ndagira ngo turebe n'icyo yavuze hano n'ubundi muri Yobu 27 ku murongo wa 3 ndetse n'uwa 5 yakomeje ahamya Yobu. Yobu aravuga ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima kandi umwuka w'Imana niwe utuma mumpeka. Niko yavuze aho ngaho muri Yobu 27 ku murongo wa 3. Ariko ageze ku wa 5 aravuga ngo ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa, sinzikuraho kuba inyangamugayo. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura. Ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushinja nkiriho, Imana itugire neza. Aya ni amagambo arimo guhamya gukomeye. Yobu mu gihe yari afite ibibazo bitandukanye, we yaje kwisuzuma asanga nubwo umubiri wamushizeho, nubwo ibintu byagiye, ariko asanga ubugingo bwe ari buzima. Biranejeje mu by'ukuri ku muntu wahura n'ibibazo ariko ubugingo bukabuzima. Hari abahura n'ibibazo, uburwayi bukabageraho n'ubugingo bugapfa bukangirika, ugasanga umuntu uburwayi bwamukuye mu mwanya we, ugasanga umuntu ubukene bwamukuye mu mwanya we. Ariko uyu Yobu asuzumye neza, nubwo yabwirwaga amagambo akomeye yo kumuca intege, ariko asanga ubugingo bwe ari buzima. Aravuga ati ni ukuri nubwo mubona ameze gutya, ariko ubugingo bwanjye buracyari buzima. Imana ishimwe cyane. Yobu ni ukuri yaranejeje cyane, arakomeza aravuga ati ntibikabeho yuko nabemera ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa, sinzikuraho kuba inyangamugayo. Iri jambo ni ijambo rikunda gukora ku mutima wanjye kenshi. Nkumva ngize ikibazo nkavuga ni se hari uyu Yobu ko yahamije ati kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo.
ni abantu bangahe bafite umugambi nk'uyu nguyu wa Yobu, bavuga ati kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo. Haragusanga ibibazo biza ugasanga ubunyangamugayo burabuze, ariko turasabwa kuba inyangamugayo kugeza dupfuye. Twahura n'amakuba ibibazo byaza, turasabwa kuba inyangamugayo kugeza dupfuye. Imana itugire neza. Yobu rero aravuga ati gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzakurekura. Ntumvira ijambo, ndagukomeje ntabwo nzakurekura. Bene data, ndagira ngo natwe gukiranuka kwacu tugukomeze, nubwo bishaka kugira ngo bituvanemo ari byinshi, ariko mureke tugukomeze. Imana idufashe cyane. Ndagira ngo mbabwire bwoko bw'Imana, gukiranuka gukomeze, ugufata ugukomeze, we kufata nk'ikintu mbega mu buryo bujenjetse, ahubwo gukomeze. Imana itugire neza. Yewe mubyeyi uri munyumva, ndagira ngo gukiranuka kwa ugukomeze. Imana idufashe cyane, ugukomeze. Nubwo hari bishaka kugira ngo ukurekure, ariko gukomeze. Mugabo ndaguhugurira kugira ngo gukiranuka kwa ugukomeze. Nubwo hari bishaka kugira ngo ukurekure, ariko gukomeze. Imana idufashe cyane. Mubyeyi unyumva, musore mukobwa, ndagira ngo munyumve gukiranuka kwa n'ugukomeze. Ibishaka gutuma mukurekura ni byinshi, ariko ndagira ngo mugukomeze. Imana idufashe cyane. Mureke tugukomeze, tukugwanirire, tugukomeze. Kandi Yobu yakomeje kugira guhamya bitewe nuko arazi ko kwiherezo azabona ubugingo buhoraho. Hari aho yavuze ati uruhu rwanjye nurumara kubora, amaso yanjye azareba umucunguzi. Ati kandi nzamwitegereza, amaso yanjye azamwitegereza saa yundi. Atabwo kubw'ibyo umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Imana ishimwe cyane. Buriya y'umuntu afite ibyiringiro, yaramaze gusobanukirwa neza ingororano azahabwa, agaciro kayo, nubwo ibicantege byaza ntabwo abasha kurekura icyo yafashe. Imana idufashe cyane. Ndagira ngo rero bwoko bw'Imana munyumva, mbasabe ko gukiranuka kwanyu mwagukomeza, kandi ndabibabwira nanjye mbyibwira. Gukiranuka kwacu mureke tugukomeze. Hano muri isi hari byinshi ushaka kugira ngo tukurekure, ariko mureke tugukomeze. Imana idufashe cyane. Maze aravuga ati kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo. Kandi avuga ijambo rikomeye ati umutima wanjye ntabwo uzagira icyo ushinja nkiriho. Cyama natwe tukagira iki cyifuzo cy'uko imitima yacu itagira icyo dushinja tukiriho. Mbese nawe nuko biri? Umutima wawe ntacyo gushinja? Umutima wawe ntacyo gushinja? Hari imitima iri gushinja ibyaha bitandukanye, kuko burya hari ikintu tugomba kumenya. Hari ibyo umuntu atareba ngo abibone, ariko umutima ukabigushinja, kuko burya umutima ni umucamanza utabera, kandi ntabwo ajya ruswa. Ubwe abagushinja, ariko saragushinja iki? Ushobora kuba wicaye aho ngaho umutima uri kugushinja uburiganya, ushobora kwicaye aho ngaho umutima uri kugushinja ibyaha bitandukanye, ariko ese urumva iri jambo yavuze ati umutima wanjye ntabwo uzagira icyo ushinja nkiriho? Ese umutima uri kugushinja iki? Ndagira ngo utekereze. Ariko haracyari amahirwe, kuko uyu mwanya wafata intego batiko buri kose umutima washinjaga ibi, ariko ngiye kubireka nanjye mfata urugero nk'ugwa Yobu, mvuge uhereye uyu munsi ntabwo umutima uzongera kushinja ikibi. Imana idufashe cyane. Ibyo wabikora bigashoboka, wabikora bigashoboka. Niba wicaye aho ngaho umutima uri kugushinja ibintu bitandukanye, ndagira ngo wegere umwami Yesu, n'umwami imbabazi, umubwire ati mwami, sanze umutima uri kushinja ibyaha, sanze umutima uri kunyereka ko nubundi n'impanda ivuze nta bugingo nabona, ariko nciye bugufi, ndakwinginze mwami wanjye mbabarira, kandi fasha umugambi yuko ngiye kurwana intambara. Umutima wanjye ntuzongere kugira ibyo ushinja bibi. Ufashe iyo ntego, wihaye iyo ntego, Imana yakugira neza. Mbese urahari? Imana idufashe cyane. Mbese urahari? Waba hari waracogoye ugize ibibazo, abantu bakaza kugira inama zo guca intege, nawe ugasubira inyuma, ntugire guhamya. Yobu ati nimuceceke mundeke, nibishaka bingira uko bishaka. Bingira uko bishaka. Imana idufashe cyane.
niba ari ubukene bukugezeho bakayobwira atari kubundi impamvu ukenye si ibyo wishyizemo byo kujya gusenga nguri mu makorari nguri mu biki wabivuye mukicara ntabwo nubundi wabasha kugira icyo ugeraho ukawenda urukumva izo nama ziza ariko vuga uti niba ushaka ubwo bukene bungira uko bushaka. Imana idufashe cyane. Aho hari ntabwo ari uburwayi bwabonetse mu rugo rwawe abantu bakaba bari kuzavuga atari kubwo burwayi buhora mu rugo rwawe ibyo byo usenga iyo Mana itagira ikikora nubundi ibyo bintu wabivuyemo. Vuga uti niba ushaka bunyice. Imana idufashe cyane. Ariko ndabashobora ko wowe bakugira inama utangira gucika intege utangira gusubira inyuma ndagira ngo niba wagize intege nkeya dufatanye gusenga Imana twinginga Imana tubwire ngo Mana twagize intege nkeya cya kibazo byatugezeho bitwikubiseho abantu batugira inama za nama turazumvira twavuye mu nzira ariko turagarutse Mana imitima yacu yagiye dushinja byinshi ariko uyu mwanya turongeye turagarutse ndagira ngo niba uhari haguruka dusenga Imana haguruka dusenga Imana urakoze Imana ikugire neza Imana ikugire neza mwene data ufashe umugambi wo guhaguruka Imana ikugire neza mushiki wanjye ufashe umugambi wo guhaguruka Imana ikugire neza ni imbere y'Imana uhagurukiye cya bugufi ubwira Imana iti Mana ndakwinginze ngirira neza mbabarira Imana igufashe cyane reka dusenga Imana Imana ikugire neza Imana ikugire neza Uwiteka Imana yacu turagushimiye kuri Imana nziza turagushimiye kubw'amagambo yawe ushimye ko atugeraho twumvise umugaragu wawe Yobu uburyo yahamije aravuga ati nibishaka bingira uko bishaka abona ko atakwihakana nubwo ari mu makuba atandukanye Yobu akomeza guhamya rwose natwe uyu mwanya dore dusanze byaduciye intege bamwe dusubira inyuma ntitwahagarara mu nzira yawe neza none ubwoko bwawe barahagaze imbere yawe kuko batsinzwe n'urubanza nyamuneka Mana reba abagabo n'abagore abasore n'abakobwa batsinzwe n'urubanza kuko basanze imitima yabo hari ibiri kubarega kandi basanga barikuyeho kuba inyangamugayo none Mana twemeye guca bugufi imbere yawe nyamuneka Mana tugire neza maze uyu mwanya umaze kutweza natwe tugira umugambi wuko imitima yacu itazongera kugira icyo dushinja tukiriho turagushimiye mwami wacu turagushimiye kutwumvise turagushimiye kutugiriye neza nuko tugushimiye ineza n'impuhwe byawe byose tusaba Imana twinginga mu izina rya Yesu amen.